kubera iki iyo ikintu kiba kigaragara cyabaye igikorwa cyabaye n'abagikoze babyemera kubera iki muba mukivuga yuko bakekwa ni bisamo no gukurikiza amategeko rero amategeko yagakwiriye abagakwiriye gushyiramo akantu kavuga ngo nyirubwite naba yemera ko icyo kintu yagikoze abafite nibimenyetso oya buretse hari ibimenyetso babigishakishwa ariko banyirubwite iyo babyiyemerera kubera iki mudashobora gushyiramo umuti umuntu abagomba gukekwaho ariko noneho uwabyiyemereye nibibe yuko akigira ahubwo yakoze bagashyiramo ikintu cyayakoze oya kuri yeye bagwa apana bivugwa ko yakoze kuko iyo bivugwa baba bakiri mu iperereza ariko cyane ego iyo bagwa amagara kuko ushaka kundusha kubera iki ushaka kundusha ibintu kubera iki maranje yego amategeko ntabwo tuyazijana kwijana njewe ndakubwira ngo utwo tunuro uri guca hirya no hino utuheze nimba cyewe buretse nimba itonde gatoya nimba buretse nayo menye cyari hari kuko hari babigishaka ariko sha none se ubungubore bwabane mabadira muri kiriya kintu buretse gato hoyo ariko we sheri wawe akakubwira ngo azindukiye mu kazi kumba agiye gushaka utumodoka ataguze akaguha akarifti sheri wawe akaguhereza rifti akaguha imodoka mu modoka z'abandi yibye niyo mpamvu batabaza karite jone zibanditse ejo ejo bundi tukumva ngo baze baturumbuyemo mbega bagabo banyu ese we narumi ariko uricara ukagira amateka ubaye nako kagenda uzi ukuntu abakobwa bavuga ngo shango ba jadi ngo bagira amagambo ngo nabayemwe ngo bagira amagambo ngo njye uriya ntiyantereta none se agutereta ugateretwa n'umujura ejo bakamutwereka mu gitondo bara yagaza ni ishyano riragwira ibyo nabagejeje n'agahoba munwa none ngewe nabonyemo n'abunzi mbazi gutya amaso kuyandi mwabantu mwe ngiye kubona mbona bari kumpitapita mbona bari kumpitapita imbere ravuga notio ni burya waburiye mu mapine y'amamodoka ya nanjye naba postinze mbona umukobwa umwe arambwiye ngo shangu uriya ngo ni shere w'umushuti wanyu ndavuga ati ye noneho ngiye ni postinga abantu byibura muri batandatu batatu harimo uwiganye n'umushuti wanjye harimo uwo bakoranye Musanze ngo harimo n'umusheri w'uwo yarize ngo je ngo mbabari ukureho ngo nimbuzi kunkunda ni oya wenda gukunda ako sinkunda igisambo ariko oya eh nese igisambo wacyanga eh ato nese yose ba ntiyabambamwe na bibiri ariko we mwakuye amaboko mu mufuka mugakora byose nimba ariko bite ese burako iki aha oyiki wivuga ngo iki jewe ko bari abakobwa banyu aribo bantera agahinda kurusha ibindi byose bibaho kwiza wowe uribaza ufite sheri wawe abyuka ya agenda akakubwira ngiye mu kazi kumbi nta kazi agiyemo agiye kwiba kwiba yes abagenda mu modoka ngo sheri ngo uyu no ababa yerekanye so mwabanyarwanda mwe mwakomeje kubabona nabantu buretse gatoya nabantu urumva bakodesheje imodoka aho kuyikodesha ngo bayigarure baragenda bahindura irange bahindura plaque bahindura ibintu byose noneho barangije amazina bakanahindura bagakoresha inyandiko mpimbano bagacura n'amarangamuntu n'ibisambo noneho mureke mbabwire cyo kora mwabanyarwanda mwe mureke mbabwize ukuri ibi birarutana ngewe hari ibintu ndeba bikancanga buriya kuko nk'aba bantu iyo mugakorera abantu iyo batekereza bate mu by'ukuri uzi ko wagira ngo batekerereza mu mano ariko mureke mbereke barangije noneho ribu ngo hari uwo yahamagaye cyo kuri ribu irakaze we ribu ikurikirana ikintu na nyir'ubwite atagiye no kuyiregera ngo baramuhamagaye ngo hari imodoka yawe yafashwe ngo uzaza uyifata tereka reka imodoka yanjye narayikodesheje umugabo twe turi kuganira ejo nari isanzwe nanamuzi igiye mubona ubu bibye imodoka umwe ariko mana mureke mbabwize ukuri mwababyeyi ariko tsiyeri yaragowe cyokora mureke mbabwire ribu ifite akazi ke mana nimba hari urwego rufite akazi muri kino gihugu ribu ifite akazi ariko sha ribu na polisi ariko reka mbanze nsotora abakobwa bafite abasheri babo b'ibisambo
kubera ko baratuzengereje muhurira ahantu ngo ndashaka cyamo wete ubu murongera kuzinwa bigenze ute none se batandatu bafunze wibwira yuko bashize mu gihugu ubwo ze basigaye kurubangana ni benshi rero njewe mfite wabukobwa ica rubizi yuko cyewe wawe nimba tarakurangira njewe mfite ikibazo mwabakobwa mwe mugerageze mumenye nahana kazi nahana abashiri banyu bakora aha mwisibo dufite nakazi ko gukoropa mwaje mugakoropa ko myaka nta gahari arahari nso rashaka kumwirukanisha akazi karangiye na wabe boss bafite umuntu ari buze gutuma itorosha Ese ejaro mukoko narebye erega naramurebye ndavuga ati eh ngoshari wa baravuga ati ntaga kundi ibiganiro byacu natwe ntago dukunda ubujura bwe oya na oya ofete jewe na ejo nararebye ndavuga nti yo ntidore ngoga disi hari mu witwa ngoga nuwitwa innocent abo bantu nsanzwe mbazi nutuzina kuno none baba bapita pita sha ibaza ukuntu innocent akwiriye kuba yitonda izina se rihurira he n'imyitwarire y'umuntu acawe acafuje n'injere no muri innocent cyokora mureke mbabwiza ukuri mwabanyarwanda mwe hano umuntu yazanya kamodoka kakuye Dubai cyangwa no mu kindi gihugu cyano muri Korea n'ahandi agira ngo kamuteze imbere wowe uraho ngaho urakubita mipanaro ni shati tei pasi ngo ugiye kugurisha imodoka mana we oya umva ko numabigenda jewe reka nkwereke no kuvuga ngo arakwiba imodoka aha mureke mbabwiza ukuri ariko uzi niyo aba bantu baba babarira bibye ariko guhimba inyandiko impa inyandiko mpimbano cyo nicyaha gihanwa n'amategeko reka tubyemere da ariko harubona abonye mbona baramushutse nukuri mureke mbabwire afite imyaka ingahe harubona abonye buretse muri iyi mihanda tugira ishuti tugira ibigare ariko ndahamya yuko ngogawe ni umujuru ngoga na inosa muri ibisamba inosa ni unabahagarari harona bonye rero wari guhekenya menyo barahekenya menyo se yiki umba ya mureke mbereke mureke mbabwire akariho karavugwa harimo umwana nabonye naba naburana uzasanga yaragendeye mu kigare kuko hari umuntu ububona ukabona ntazi byarimo ukabona ntazi kimuhagarikijije wasangara yatanze mu bugenza cyane mu mushinja cyaza yataka kubera yuko hari umuntu ubona n'ukuri ku Imana ukabona yuko yagendeye mu kigali ubizi isaha njyewe nawe tugiye muri diri tukajyana na Kristo ninde waba washutse ni wowe waba wadushutse sawa rero Kristo akagira akavuga ati njyewe rero nabakurikiye kubera ko dukorana sinarinze ibyo tugiyemo buretse gatoya ndakubwiza ukuri muri batandatu buretse gato muri batandatu haba harimo abari buze gukoreshwa nabandi bari aribo banyira madiru niyo mpamvu nkubwiye ndamutse tugiye mu bintu nk'ibyo ngibyo cyangwa tukajya nko muri diru runaka arije nawe ninde wabushutse undi ni wowe biterwa nawe hari diru ujyanamo zidafututse ariko nago nyamujyana muri diru z'ubujura itonde nizo gukuramo abakira amafaranga buretse gato kandi dukoresheje ibitekerezo byacu ariko bari yabo n'ibisambu reka nkubwiye isuku mvaye namwumvise yemi nawe n'umugenzi yica bariya ni ibisambo reka uzi umuntu ugutwara ejo cyokora mureke mbabwire hari umumama wanjye utuye mu Bugesera uri kubyumva acuruza kenkayori yabonye posti nzarambwe ati sha dore aho ngaho harimo ako gahungu keza ubona kajya gusa n'inzobe karaje kadutira imodoka karayikodesha karayijyana turakabura mureke mbabwire hano bano bantu baraza kubona ibibazo harimo benshi babikoze nukuri ribu yitegure ko igiye kwakira ibibazo by'aba bagabo kuko hari benshi bahemukiye bagiye gutanga ikirego ariko nkagaruka uko bwije nuko bukeye n'ubu tubona abajura ni ikibazo cy'imyumvire y'abantu ni ikibazo cy'ama cy'ubutumwa butumvikana ni ikihe kibazo ni ikibazo cy'abatanga ubwo butumwa bwo kwirinda ubujura ni ikihe kibazo biragoye kuzatandukanya irangamuntu ya Emi ya Orujinali n'iye ya Pirate mw'abantu mwe muranaturenganya biragoye kumva yuko utampaye carte jaune umpaye ikindi kintu cy'igikarito
None aba bahungu ariko mureke mbabwire mutekereza uyu aba bantu nimba bamaze imyaka bababaze imyaka bamaze biba muraza kuza gusanga barazengereje abantu ibye nyinshi uhurareba gufata imodoka y'umuntu warangiza ukayitwara imodoka mana ngiyewe ejo nari ndi kumwe na Tijara arambira gushango cyangwa hari ibintu tashobora nibihe ngo wava ngo wajya ngo wava mu byo kuvuga ngo ugiye guhindura plaque nirange ry'imodoka ni no guteresha yange bya bisigaye byarananiye ubu najya guhinduza ya rubanda nge nanagira ubwo rero banyarwanda mukanure bantu mutanga ama modoka bantu iri ni bantu mukodesha ama modoka bantu mukodesha ama modoka muramenye muramenye muhindure system muvuge muti iyo modoka kugira ngo igere mu Rwanda yaraguhenze fata imodoka yawe biri abavuga ngo uyikodeshe ukwezi uje byibura umenya ku imodoka yawe irayimeze ikindi mushireho system zo gutracking imodoka zanyu mwemere muhendwe ariko mukiri iyo system muvuge muti iyi modoka nahaye jihad igeza ha Nimba yarambiye kwitagomba kurenga uhita ushyira makano hari abantu bafite amakampani bahita bashyira makano ku buryo yanga kugenda turumvikana nimba akubwiye ngo azazenguruka mu mujyi wa Kigali gusa niyibeshya karenga no kuruyenza kambukanya barongo izo sisteme nizihari mwemere muhendwe kuko kugira ngo imodoka yawe iburi ikindi Jewe mana afite abashuti banje bakodesha imodoka hatazagira ubibakora gahinda kakanyita kuko ni nabana beza ngahungira rero muri aba ngaba ndiko narebo uyu winzobe muremure uyu wa Ninosa uwo umupira wa jaune harimo disi no turinete harimo ubona abonyemo ndiko sitavuga reka uyu muntu nibamubaza neza muzasanga yarashutswe akavuga abantu ugasanga baramubwiye bati tujya dufite ikibazo cy'urubyiruko kandi cyane cyane mw'abantu n'urubyiruko yo dore da kubera iki mwamba bari reka mbereke wakwegereye uyu mukire ukumva ikintu mwakorana aho kugira kandi reka nkwereke aba bantu n'ukuri ntiwabakekera ko umbwiye ngo uwambaye umupira wa jaune niwe muyobozi wa team n'urujora we muneke rero mbabwire ndahamya neza yuko icyaha ntago kirabahamya iki none wowe wajya gukodesha imodoka satari umusire muri gafifi nyiri imodoka yayiguha ubu rero biragoye abantu bafite ama modoka muri iyi Kigali bazabaho gute ari business bafashe kugira bazanye kugira ngo ibateze imbere inateze imbere igihugu n'umuryango wabo muri rusange hanyuma byarangiza umuntu akaza akayikodesha agatanga n'amafaranga yewe na kose akayitanga ariko agamije kujya kuburambye ko umuntu wambaye umupira w'umondo bamushutse uwo muremure ariho nakubwiye ari we muyobozi wabo do hari uyu ngo yubanza hari ukurikiye wagapira akajya gusa na hano buretse gato ya winjijisha hano mafite amafoto nk'icyatanu nyaha ngenyere uyu mupira w'umuhondo ariko uyu ngo uyu ni Inosa uyu gumaho ngaho guma hariya nyine ureba turuka hano uyu wambaye santari za z'umutuku etse nze mbasubize inyuma Hakazi uyu wambaye umupira w'umuhondo yitwa Inosa harimo n'uwitwa Ngoga noneho urareba nka akakohino akangaka kambaye itriningi kahangaha akakambere ataruriya wambaye sandali z'umutuku no kugera kuruye aba bantu uraza gusanga barahawe diru nabo kuko urareba bano ntibararye ariko urawo hirye Rebo uyu wambaye disi sandali z'umutuku ushyireho uyu wegeranye ujya kwambara umupira ujya gusana na gri noneho oya nuko hano harimo dore Inosa dore Ngoga abarega jewe bamwe ndabaza disi ndabona uyu nguyu uri hano uyu ufite ubwanwa buzengurutse umunwa disi ndabona ariturije noneho reba kano kagufa we ndabona ari akajura ureba kano kana ko hino kano katambaye rine akakegeranye n'uwambaye rine uyu mwana nje bagitambuka hari igihe umuntu atambuka ukabona mva ikintu yaragikoze ariko hari ahantu umuntu agera akavuga ati noneho karabaye ndakubwiza ukuri ko uyu mwana uyu mwiburana uzasanga nta hantu ahuriye nabyo baramutwaye mu kigare kuko hari igihe muri batandatu
ubonamo umuntu rwose umeze nkaho atazi ibintu yararimo. Bosi wabo no uyu wambaye umupira w'umuhondo. Yi. Eh, inos. Eh. Eh. Rero ya la reba desu wambaga kwa mukara. Mwababyeyi mwe ndahamya neza ko abana banyu mwamaze kubabona. Mwabakobwa mwe nizere ko abagabo banyu mwamaze kubabona na ba boyfriend banyu. Yego ubwo raje. Umva rero mwebwe mu nkurikiye. Hamagara sheri wawe nonaha. Umubaze ngo uje umubaza hakorera namubaza icyakora nahakora kuko muzashiduka. Nawe bagufunze bazikuru umufatanya cyane. Ntakintu bagufunga kubera yuko uba wera. None se ubugurehe ni katari y'imodoka zahe. Ariko muzajya musanga muri kurira mutararebye mbe. Ndetse yera rya maryari. Usamubaze. Timu yari ibo rya maryari. Nukuri njyewe ibi bintu ndabireba nkumva ntangiye kugira ubwoba mu gihugu cy'u Rwanda. Uye bwoba abantu benshi bariho kubera abandi babayeho. None wowe ubayeho kubera iki? Nakoze. Yari ku nyina ubayeho kubera ko hari abakoze business bigahora ko nawe ufite ubwenge bukaza bakagwereza. Ariko nawe ubayeho kubera yuko waguza akamodoka. Hari igihe tuzasohoka kandi usange ni yawe yagiye. Ijya hehe? Imodoka yanjye se? Aha. Ciao. Akitwarira ubwo twabyumvikana. Njyewe uretse kukuguhura nkukuramo umwuka nta n'ikindi kintu nagukorera. Cyumbabarira mwana. Kugira ngo nyigure naraye amajoro nakubaza wowe waraye. Eh. Hee. Asa, utwo no tugambo bivugisha. Ntagara utugambo nivugisha ariko. Okamara ukwezi muri iyi mihanda uri kugeragera. Nabuze imodoka yanjye. Ariko reka nkubaze. Ribu siri. Ribu. Hee. Nta yemerewe kuba yasohoka igihugu imodoka. Eh, ntari. Cyo se kimwe? Eh. Hey. Ariko bro. None sano nabarimo bazibuze nk'amezi atandatu cyangwa umwaka. Oya ntago bibaho. Umwana arayifata akayihindura plaque. Uyu nguyu byamumatwaye ibyumweru ngo bibiri. Imodoka barayifata bagahita bayihindura plaque. Bagahita bayikubita kandi karange gashyashya. Cyakora mana. Gashya! Akwahita urwara tu. Nuko rero ejo ribu yerekanye bamwe mu basore bibye cyangwa se bakekwaho kuba baribye amamodoka agiye atandukanye. Ubwo rero urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu ejo rwaberetse itangazamakuru bano mukodesha mufite amakampani akodesha amamodoka murabe maso mumenye nabo mugiye guhereza imodoka zanyu. Naho ubundi bamwiziba hano hanze aha hari abana babajura mana yo mwijuru ngiye buri yamba numiwe. Cyokora reka nkwereke mbabwiza ukuri mwababyeyi aho kugira ngo uvuge ngo umwana wirunaka yarananiranye banza umenye uwawe ibyo kandi ugasanga ababigize bajuri buteye bibombaritse kandi aba bana bafite amafaranga atasyo. Si nk'umunsi ribu yadufatiye abasikama dufite hano mu Rwanda. Harabonzi kudatanga amakuru ku gihe. Imana niyo nkuru nabiza abafata. None se baramwari muzi yuko muzabana abantu bagira bibama amamodoka muri buriya buryo. Uziranye n'abasikama atanga amakuru ku gihe. Ubu ijisho rya mugenzi wawe. Ubu munsi koko banyibiye n'agatelefone cyangwa banyibiye n'udufaranga. Ubwenge buke Yesu urabufite bwo kuba bayikwiba. Eh sha byihorere. Aba nabo baguze amamodoka yabo bafite ubwenge bwinshi byihorere sha. Ariko ikibazo ntabwo nawe basaza. None se ehe telefone yose basabaje kuyigukodesha. Wewe gasifi wa hano gikombe. Wari wahura n'umuntu none nubwo bwanwa bwawe akaza akabwagushaka butwara. Akabutwara.